Ene taya bi ene edraya tuta ene esta. Nyemerera aka kanya wumva ubutumwa ukumva ukwiye guhindukira kandi ukwiye kurokora biwanyu, ukarokora umuryango wawe, ukarokora itorero ryawe, ukarokora inshuti, ukarokora umudugudu utuyemo. Reka kujya kwisanisha n'ibyo tugira ngo mutangarize ko ibyahanuwe bigiye gusohora, ariko reka gushyuha utambikamo iby'Imana itaguhaye. Reka kujya kurwana intambara utagezemo. Reka intambara bayirwana barahari, barabitorejwe. Nawe ufite intambara watorejwemo. Tugende mu misozi kwa mbona abantu benshi mbona amagare ubuhanuzi si rimwe bumanutse, ndetse ubuhanuzi buramanuka abantu benshi bakifata uko bigize gute bashatse, ariko ibyo ntabwo bitureba. Icyo dukeneye ni ukurangurura uwumva wo kurokoka akarokorwa, wo gutabarwa akagira gute agatabarwa. Imana itugirire neza. Mbona amagare menshi aramanutse. Icyambabaje kandi gitangaje mu ibyo ngibyo, ngiye kubona mbona abantu benshi ngo bambaye amakanzu aya ngaya y'abageni, bambaye amakanzu y'abageni, bari abageni benshi. Ngo noneho mpagera nje kureba nyine abo bantu bambaye makanzu. Ikintu cyambabaje ni kimwe, ijwi ry'Uhoraho ngo mbwira abantu, jya ugenda wejejwe, jya ugenda wihannye, yaba ari umugabo yaba ari abana, ugende wabanje guca bugufi, wowe waciye bugufi kwihana murabizi. Ari n'abagaturika murabizi guca muri penetesi, ntawe utazi kwezwa. Yewe ubu ntawe utazi kwezwa kuko ubutumwa bwageze ahantu hose. Imana irambwira ngo impfu zibaye nyinshi. Reka mbabwire, gupfa n'ubundi uzapfa nanjye nzapfa, ahubwo ugiye hehe? Iza kunsobanurira Imana irambwira ngo abantu benshi pe yagiye baha amasezerano yuko bazagera gute ari abageni bayo cyangwa se izabagirira neza, ariko ngo bamaze bamwe kugira gute kwivanga, kandi itungura rigize gute riraje, itungura rigize gute riraje. Imana irambwira ngo mbabwire ngo kitungura ririje. Mwari mwaremerewe iki? Mwakase. Hari aho nabonye imyerekwa, nabonye imyizani bacuruzi cyane muri gutsindwa n'imyizani. Mwaragiye ibaze kuba irobo y'ikintu runaka ryagucumuza ntubone ijuru. Kamaye ntangiye message izindi ndaba nzitanga, ariko zise ziza gutyo. Nabonye mukate mwarakasi, ntago ari bose, ariko kandi abenshi ni abantu Imana yagiye igira neza ikababwira ngo gucuruza, ikababwira gutabarwa. Mwaza mugakata imizani kubera iki? Mwabonye abanyamahanga babikora mukajya kwisanisha nabo, mukajya gusa nabo, kandi murabizi neza uko mwahamagawe. Abenshi ko nabonye igenzura riza rikabatwara, namwe nabonye bagarika ku myizani neza ibiro byanyu bigira gute birabura. Ntangiye message rwose irebana n'abacuruzi, mwa bantu b'Imana, wowe uhagaze mu kintu wahawe n'Imana giciye mu isezerano. Imana yambwiye ngo kirindisha imbaraga z'isengesho, kuko Satani aje kuhagusabira kandi Satani aje kuhakwibira. Cyane mwabacuruzi, iyi minzani iri kubacira imanza, kandi namwe nabonye nkuko mukoresha imizani muyipimiraho, nanjye nabonye muhagaze kuri ya mizani. Uko ibiro bigenda cyangwa se amanusa amarobo, namwe nabonye hari ibiro bigira gute bigenda bibura. Rero bivuze NNN tututu PN taya BN ta R tando Yesu Kristo. Nyemerera, turi mu gihe cyo kugira ngo Uwiteka dushyire mu ihema, turi mu gihe cyo kugira ngo dutabarwe n'Imana, ariko si iki gihe cyo kigeze abantu bakaba babuze kugira ngo binjire hehe mu nkuge. Yaravuze ngo ibya Kayisari mugire gute muhe Kayisari, n'iby'Imana mugire gute mubihereze Imana. Kuki mwivanze mukamira imvi z'urutarutaru? Ni iki cyabateye kugira ngo mufatwe? Mwafashwe gute? Na etando kugira ngo ikibabaje benshi bagiye kugira gute, bagiye kubigenderamo bazi ko bari bambaye amakanzu bemerewe bwa bugingo, nyamara baranyazwe. Hari igice kitoze, hari aho mwemereye Uwiteka, hari n'ahandi mwanze kugira ngo agere. Mwamufunguriye ibyumba bine, ariko icyumba kimwe mugira gute muragifunga, kandi cyo cyari gifite iki akamaro. Imana irambwira ngo genda untangire ubutumwa ngo nta kintu na kimwe abantu bazagera gute bazireguza, kuko Uwiteka yararanguruye, Uwiteka yarabatumye, Uwiteka yarababwiye. Uzinjiramo gute kandi warameze imvi z'urutarutaro? Uzinjira gute? Ndakubaza, uzinjira ute? Ninde wakubwiye kujya kwivanga mu ibyo ngibyo? Kuki uri kujya kwisanisha nabo udakwiye kwisanisha nabo? Ibuka amajoro waraye, ibuka akarago waraye usenga, ibaza ubutayu bw'amazi waraye. Kristo ndi kumwe na Claire nituyukana muri kano kanya, n'umukozi w'Imana n'umuhanuzi w'Imana. Imana imuhamagare kugira ngo avuge ubutumwa hafi na kure, wowe ushobora kumva ubutumwa ukumva ibyo ushobora kwihana. Imana imuhamagaye kugira ngo wihane uve muri ibyo byaha uzabone ubugingo buhoraho. Reka muhe ikaze rero dukomeze twiganira. Ni ukumuha ikaze kuko hano ho ni mu rugo, ni mu rugo n'umusango. Claire turagusohoje. Ndabasuje mu izina rya Yesu. Muraho neza nshuti z'umusaraba? Uraho neza. Reka mbatura karimba ngo mbese muraho tutaravuga ibindi, mbese muraho bwoko bw'Imana mwe, mbese muraho nshuti z'umusaraba, mbese muraho amatabaza meza ate? Amen. Baramukije mu kivandimwe, ese amatabaza meza ate? Mbese muraho nshuti z'umusaraba tutaravuga ibindi, amatabaza ameze ate? Ndabaramukije, muraho neza. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ahimbazwe. Mbikirije nikirije mu izina ry'abantu benshi tutazi umubare, ariko mwamaze kwiyandikisha barahari. Reka mbwire n'abandi ngo mukore subscribe mwamwandikishe mu muryango w'Umusaraba TV, kandi kujya muri uyu muryango ni byiza. Ni byiza kuko n'umuryango w'abana b'Imana, kandi n'umuryango twumviraho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, twumva icyo Imana idushakaho, kuko nta kiduharanira uretse kuzabona ubugingo. Urakwandikisha, mbaza akantu gato, uyandikisha ute? Ni ugukora subscribe. Iyo ukoze subscribe uba wiyandikishije. Ese mama, ntabwo nicyo ni ibintu byoroshye cyane. Ubundi biba bihagije ubikoze rwose. Ntabwo njyewe wajya kuvuga ngo kwiyandikisha, ese biyandikisha gute ku Musaraba TV? Ahubwo wasanga ntajyaga ngikora, ntabyo narinze, se mbabeshye. Ahubwo reka ngo babyita iyo ukoze subscribe uba wiyandikishije mu bagize umuryango w'Umusaraba TV, kuko twebwe hano tubyita umuryango. Ni umuryango, ni umuryango w'abana b'Imana. Duhurijwe hano rero no kuvuga ijambo ry'Imana, duhurijwe hano no kuvuga Yesu, ariko tukamuvuga neza, kuko hari n'abamuvuga nabi. Dukeneye abavuga Yesu neza. Duhurijwe no kugira ngo tubwire abantu benshi abari hafi na kure bave mu byaha basange Kristo, ko Yesu nicyo ashaka, nicyo kintu adutumye. Tubwize abantu ukuri. Ukuri ni Yesu, ukuri ni ijambo ry'Imana. Nta bintu bitugenza, ntabwo tugengwa n'amatiku, n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Tugera ku musaraba ntabyo, kandi Imana izabiturinde. Niyo mpamvu muzajya musaka ku Musaraba TV, hari ibiganiro bitajya bihanyura kandi bica ahandi. Nuko twe twahamagaye gutyo nyine. Nuko nuko tutumiwe, nuko Uwiteka duhagurukije, duhagurukiye gutanga ihumure kugira ngo tubwire abantu bave mu byaha bongere bagaruke. Kuko ntago Yesu cyangwa se Imana iyo ikurebye ikakubonaho amaraso ntago igucira urubanza rubi, ahubwo ikwita iki? Ukiranutse. Niyo mpamvu rero natwe iba yadutumye, nta kiguzi, nta kindi, ngo ni ugukanda aho honyine ukaba uriyandikishije. Ntago nzi kuhavuga, ariko navuga ngo ni ugukora saboni. Nawe sinagerageje sabone mu gifaransa ni uko rwose. Twasoma ni ukora sabone, ubundi ibintu ukabyemeye, ubundi ugakurikira ijambo ry'Imana. Hari ukuba waranamutse, hari ukuba wumva waracitse intege, wumva ibihe byaragushizemo bitewe n'aho mwabanye n'abo mwagendanye, ariko iyo ugeze ku Musaraba TV urahahembukirwa. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kumva umuburo w'Imana. Amen. Yego, amen. Twabahaga rero ikaze, ariko tubwira n'abantu baba bashaka kudushyigikira, nabyo tuba tubyemeye kugira ngo dushyike muri uyu murimo, nabyo babyemeye, ntimuzagire ikibazo. Umuntu ushaka kujya tuvugisha agera kuri nomero yo hasi, ubu yifite aramwita kandi akamwitaba neza. Yego. Inkunga yose irakenewe. Inkunga yose irakenewe, ariko kandi mwifuza no kuvugisha abakozi b'Imana, kubatera inkunga nabyo muri uyu murimo, nabyo biba bikenewe. Iyo dusoza ikiganiro, mujye murangiza ikiganiro, haba hariho nimero z'uwo muntu, ukamwihamagarira, ukavuga nta uciyeho rwose. Ntuzajye, ntabwo tujya kuvuga ngo ca kwa runaka nimba ukeneye kerere, oya. Nimba ukeneye kerere, nimero yo ibiriho diregite. Uramwihamagarira mukavugana ukamubwira icyo umushakira bikajya neza, nta wundi muntu uciye ngo ca kwa runaka ca kwa runaka. Oya. Kare turagushimiye rero kubwo kwitabira nawe ukaza kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Amen. Twe navuga ngo twitabye Imana, twarahamagawe, ntago ari ibintu byo kuvuga ngo tuje gushakisha. Kuko namaze kumenya ko iyo ugendana n'Imana ukumvira umwuka wera w'Imana, Imana nawe igendana nawe. Imana ishobora kubwira ngo mu kazi cyangwa se mu byo uri gukora, genda ujye se hashi kujye kuri abantu yo batanu. Nta mpamvu yo kuninira ijwi ry'Imana. Genda ukora ibyo umwuka arimo aragusaba. Ushobora kuba nanjye kereka ngo haguruka ugenda aha naha ujye kuvuga ubutumwa, nta mpamvu yo kuninira. Reka mbabwize ukuri, turi mu bihe bya nyuma. Yego. Ibihe mbena bwa buhanuzi bwagiye butangwa tubirimo byarasohoye. Niyo mpamvu rero dukorera Imana mbena nk'abazapfesho, sibyo? Mbena bayaba ngo dukorere ngo ijuru nk'abazaritaha, dukore isi nk'abazayivamo, sibyo? Rero icyiciro cyose urimo, mu mwanya urimo, banza umenye ngo se ndi kwemerwa n'Imana, ese ndi kugendana n'Imana. Kubera iki muri iyi minsi nepo urimo urareba basi umuntu ukora n'inzi ko ari umuntu w'Imana, niwe siwe, bimeze bite? Kubera iki arimo arasa nk'abisi, sibyo? Kubera iki rero jya ugendana ryabanga ry'Uwiteka, ugira aho ugarukira mu byo uvuga. Kubera iki marayika w'Imana bahari arimo aragenzura ibyo uri kuvuga, arimo aragenzura imikorere yawe, imicururize yawe, cyane mwabantu mwe tutaratangira ikiganiro ku kintu cyerekeranye iminzani mwabacuruzi mwe. Iyi minzani mwakase, hari aho nabonye imyerekwa, nabonye iminzani bacuruzi cyane cyane muri gutsindwa n'imyinzani. Mwaragiye ibaze kuba irobo y'ikintu runaka ryagucumuza ntubone ijuru. Kamaye ntangiye message izindi ndaba nzitanga, ariko zise ziza gutyo. Nabonye mukate mwarakasi, ntago ari bose, ariko kandi abenshi ni abantu Imana yagiye igira neza ikababwira ngo gucuruza, ikababwira gutabarwa, mwaza mugakata iminzani. Kubera iki? Mwabonye abanyamahanga babikora mukajya kwisanisha nabo, mukajya gusa nabo, kandi murabizi neza uko mwahamagawe. Abenshi ko nabonye igenzura ririza rikabatwara, namwe nabonye bagarika ku myizani neza neza neza, ibiro byanyu bigira gute? Birabura. Kwa kundi nyine ikiro cya runaka cyaburaga naje kugura 25 30 hakagenda ikiro, nawe ibiro byawe bigiye kugira gute? Bigiye kubura. Nabonye abantu benshi imyinzani igira gute? Idigadiga. Wa mubyeyi we, urabizi ahantu wasengeye Imana ikakwemerera gucuruza, urabizi naho wabikuye. Kuki wishinze mu karunaka utazi uko yaje mu gucuruza muri ubwo bucuruzi, kandi wowe warabihawe n'Imana, ugashaka kugira ngo wuke wacuruje duke twawe Imana ari itanga inyungu. Reka mbanze ntange iyi message rwose irebana n'abacuruzi. Mwa bantu b'Imana, wowe uhagaze mu kintu wahawe n'Imana giciye mu isezerano, Imana yambwiye ngo kirindisha imbaraga z'isengesho, kuko Satani aje kuhagusabira kandi Satani aje kuhakwibira. Cyane cyane mwabacuruzi, iyi minzani iri kubacira imanza, kandi namwe nabonye nkuko mukoresha iminzani muyipimiraho, nanjye nabonye muhagaze kuri ya mizani. Uko ibiro bigenda cyangwa se amanu amarobo, namwe nabonye hari ibiro bigira gute? Bigenda bibura. Rero bivuze iki mu bucuruzi urimo, mu kazi urimo? Kuko nabonye ari abantu benshi bagiye batandukanye. Imana yambwiye ngo mwaribagiwe. Kuki mwibagiwe wabahaye amata? Kuki mwibagiwe wabagaburiye? Mu cyiciro urimo uzi ko utahomba, uzi ko ibintu bitagira gute? Bitashira. Ahaha, ko nabonye hari akantu kakuma bazana bagakozaho, nkabona kagiye kayoyora ibintu, kayoyora ibintu, kayoyora ibintu. Wewe wumvise iyi message, ongera ugaruke, wongera upfukame, wongera ubwire Imana ngo Mana mbabarira, narayobye, nagenze nkuko nabonye abandi bagenze, ariko mbabarire. Yesu araza kukubabarira. Wikwishinga abandi, wigenda nkuko abandi bagenda, kuko ubwo bucuruzi wabukuye hehe? Mu isengesho wapfukamye wasenze. Ibuka, ongera wibuke, Imana itugire neza. Niyo message narindi gutanga nyereza abacuruzi, ari abari Muhanga, ari mu mujyi wa Kigali, Gisenyi, Cyangugu, mu Ruhengeri, aho hose hose umucuruzi ahari wese warakuye ubucuruzi bukwiye ku mavi. Senga Imana, Imana itugirire neza. Amen. Imana rote kerere vosa yini kire manda grome hatakuwa mando. Imana itugirire neza. Yesu aguha umugisha, kandi niyo message yari ikenewe. Kamvuge ngo ibyavuye ku mavi babirindisha amavi cyangwa se abirindisha gusenga. Kiri tubwira abantu dutanga ikiganiro ngo abantu bareke kwibagirwa intego y'urugendo bashyize imbere impamba y'urugendo. Kuko hari abantu bahaye agaciro impamba y'urugendo ariko bibagirwa intego y'urugendo. Intego rero umuntu uzi ko yibagiye intego y'urugendo agashyira imbere impamba y'urugendo yongere yisubireho. Ifite agaciro ni intego y'urugendo ntabwo ari impamba y'urugendo. Kuko impamba idahari wakomeza urugendo ariko intego idahari ntiwamenye yugi. Naho ngaho. Yego. Reka Claire ngo usabe uhite usenga Imana dukomeze twinjira no mu butumwa bw'uyu munsi. Uri Imana yacu nziza, uri umurengezi wacu, ubwugamo bw'umugaru. Taraya sikabini fogrere tuta ene estai ene taya bi ene etaino. Haleluya, Imana ishimwe. Turagushimye kubw'ineza n'imbabazi zawe. Turagushimye kandi kubw'urukundo rwawe no kubw'uyu munsi watwongereye no kubw'iyi tariki. Icyubahiro ni kibi cyawe. Nyemerera Mwami Imana kuko duteze amatwi n'abantu benshi kandi bo kwisi bagiye batandukanye. Aka kandi dutangiye kino kiganiro, unyemerere Mwuka Wera w'Imana haze habane natwe mu izina rya Yesu. Dukeneye guhemburwa nawe, dukeneye kongera kutugarukaho ubugira kandi dukeneye kuyoborwa na Mwuka Wera. Ene taya bi ene edraya tuta ene esta. Nyemerera kakanya twebwe tubure nk'abantu, garagare muri twebwe bagiye gutega amatwi Umusaraba TV bakumva ne etango bi ene edra ene nene tu p ene taya bi ene ta ere tando. Yesu Kristo. Nyemerera Mwuka Wera w'Imana agende asange ingeri zose aho ziri mu izina rya Yesu. Icyo dukeneye ni ko abantu bava mu byaha bakaza kuri Kristo, kuko nta wundi, haleluya, ugomba kuduha imbaraga ni Kristo. Nta wundi ugomba kudusunikira mu byiza ni Kristo. Nta kindi gitumye twicara ku iyi kamera ni ukugira ngo abari baraguye bongere babyuke, bari baracitse intege bongere bagaruke mu mbaraga. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Umuntu wese ugiye gukurikirana kino kiganiro afite ibibazo by'uburwayi akire kandi yongere ahaguruke, wagenderaga ku kibando ahaguruke mu izina rya Yesu. Mwuka Wera w'Imana, turasenze iki kiganiro kigere ku mpera z'isi, kigende yewe n'umuzungu utumva ikinyarwanda mu izina rya Yesu. Uwite ufite ukuntu ugenda ugakonegitana n'undi muntu akumva icyo ushatse kuvuga. Mwuka Wera w'Imana agenda burire ugomba kumva. Haleluya. Kandi unyemerere uzenguruke ugenda ujagajage uturishimira abana imiyaga. Haleluya. Ugenda utanga ihumure mu mitima y'abantu. Mwami Imana wongere ugaruke bundi bushyashya. Ndagushimye, dutangiye gahunda Mwami Imana yo kuvuga ubutumwa bwawe, ubane natwe. Nge kirere mbure ugaragare muri nge, nepo abure aho ugaragare muri twebwe. Turaritse Imana umwana ndetse n'umwuka we, iki kirere turakibohoje kandi ijwi ryacu Mwami urikoreremo, rigenda urubyiruko ritega amatwi, ababyeyi batega amatwi, abagabo batega amatwi, urizemo imigambi y'ishakura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndagushimye kuje gukora imirimo n'ibitangaza, tegeka uganze, mbisabye nizeye izina rya Yesu. Amen. Amen. Reka mbere gutangira ikiganiro cyangwa se gutanga message, tubanze turirimbe umuririmbyi 122 mu gakiza. Yesu Mwami ni utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye, dore hari benshi bazimiye, genda ubamenyesha ubuntu bwanjye Mana yanjye. Ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye, ntege kubu Ntumwama mu wundi imbere yawe. Umuntu w'Imana yaravuze ati nge ntacyo nishoboreye, ariko ashyuhijwe n'umuriro uti Imana none huzu ntume Mana yanjye ntegeka ubu unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye ntegeka ubu ntumwama mu wundi imbere yawe. Hari abantu benshi bazimira batamenya umwami Yesu Kristo. Muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo rya Yesu. Mana yanjye ntegeka ubu unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye ntegeka ubu ntumamwa mu wundi imbere yawe. Igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha, kandi umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza. Mana yanjye ntegeka ubu unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye ntegeka ubu ntumamwa mu wundi imbere yawe. Amen. Abantu benshi bajya kureba bati kuki abandi indirimbo zo mu gitabo bazibagiwe, ese kuki ukunda indirimbo zo mu gitabo? Nuko izi ndirimbo zo mu gitabo ku muntu uzikunda cyangwa ukunda kuzikurikirana zirimo ubutumwa bw'iki bw'Imana, harimo ubuhanuzi. Ngo umuntu w'Imana yaravuze ngo nge nta kintu nishoboreye, ariko agize gute? Ashyuhijwe n'iki? N'umuriro. Aravuga ngo noneho Mana ngwino ntume, reka nkubwize ukuri, atari umuriro w'Imana ntiwaza kuyi mihanda kuvuga imbaraga ziki z'Imana, wagira ubwoba, watitira, nawe wamera nka Yona. Reka mbabwize ukuri, wavuga ati Mana rero ntinyi imijugujugu, ntinyi ibitero, ariko ashyuhijwemo n'iki? N'umuriro. Ngaravuga ngo noneho mwami ngwino ntume. Kubera iki? Ntago wapfa kuza ngaho udashyuhijwemo n'iki? N'umuriro. Muriro w'Uwiteka utakwatsemo. Nta nicyo nabona naza kubabwira, nta nicyo nabona mbwira imbaga y'iki y'Imana. Ariko umuriro w'Imana iyo umaze kugera gute kutugeramo, ntago umenya ko ari wowe. Haleluya! Uba wumva hari ukundi umeze, kumva n'ibintu bikomeye wabiterura, n'ikizu wagiterura, ukumva nta n'ikintu kibaho. Ubundi iriya nyoni bita ikizu ni ikizu, niyo izi kubungabunga abana bayo, ifite imbaraga. Rero bivuze iki? Iyo uri umuntu w'Imana wamaze kuzamo umuriro w'Imana, ntago wongera kugira gute kwitekereza ngo umuntu w'Imana yavuze ngo none mwami ntabwo cyo nge nakurerena, navuga iki, nta kintu nishoboreye, kirere wavutse hariya, kirere utarize, kirere navuga iki, nabwira icyo abantu barangije kwiga, nabwira icyo abantu bafite ubwenge, nabwira icyo abantu bubatse amatari, nabwira icyo abantu bagenda. Ariko umuriro w'Imana cyangwa se umwuka w'Imana iyo ari muri wowe, ntabwo ubura icyo ubwira abana b'Imana. Kubera iki? Turi mu rugendo, ni ugufashanya. Haleluya! Turi mu rugendo, ugomba kumfashisha ibyagufashije kugira ngo ukomere, wambare imbaraga, ukampa ubuhamya bwawe, ukambwira icyo umwuka gutumye. Haleluya! Tugakomezanya. Waba wari ugiye gucika intege, wari ugiye kwiyahura, kubera ko umwuka wera w'Imana yagize gute yangezemo. Imana itugirire neza. Watega amatwi ukongera ukagira gute, ukagaruka. Umuntu w'Imana avuze ngo noneho mwami urabizi kerere, bitewe n'ibyo ndi gucamo, bitewe n'ibibazo ndimo, nta kintu nge nishoboreye. Ngariko akimara kugira gute gushyuhijwamo n'umuriro, ngaravuga ngo noneho mwami ngwino ntume, kuko atari nge witumye, kuko atari nge wijyanye. Ndabizi ko aho ngiye ni masinagoge arya, ndabizi ko aho ngiye bazi gutukana, bazi kuvuga, ariko umuriro w'Imana wakugezeho, ntago wongera kubona ibyo byose ubireba nk'ibigize gute, nk'ibibambwe. Ntago ari wenyine uri kwikore, ahubwo ni Kristo uba uri muri wowe. Imana itugire neza. Yemwe bantu mwemereye mukaba mikoro, Imana ikabanyuramo mukarangurura, hari ingororano z'abana b'Imana. Muri byaravuze ngo ingororano z'abihanganye n'ukuri zirahari, ubwo azaza azaduhemba. Ingororano z'abihanganye n'ukuri zirahari, ingororano z'abana b'Imana bihanganye n'ukuri zirahari. Impamvu nkubwira ko zinahari mfite n'ibihamya, nuko bagutega iminsi ugatambuka, nuko bakohereza amahembe warangiza ukayacika. Reka mbabwize ukuri, sinzakubwira ngo ntabwo uzapfa, gupfa ko uzapfa, ariko hahirwa bapfira muri Kristo Yesu. Haleluya. Kuko ntabwo uzatura ku musozi ngo utureho gutyo tu, gupfa ko uzapfa, ahubwo iki gitero cyanyuma ngo igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha, kandi umwami wabo azabakira ababwira ati mwakoze neza. Ariko uzi umuntu uzagushimira nepo? Yesu akakubwira ngo umva nepo, enda iri kamba kuko wararikoreye, wakoze neza mwana wanjye. Yarangiza akakumurikira. Ushobora kuba hari abo wakunze mu batubanjiriza ba Yeriya, ukaba ukunda Yeriya, umunsi wapfuye uzabona Yeriya haza kuyereke muganire ngo ati wowe wabikoze ute, ko biriya bintu byari bigoye. Mubwira ati nagiye mpura n'abagore benshi beza, ariko ntabwo ari njye wabyishoboje, bari bafite n'amafaranga kandi nari umukene. Wabigenje uti? Njye niringiye imbaraga z'ikizimana. Namubwira ati nanjye rero nuko byagenze, n'imbaraga z'Imana zagize gute, zankoresheje. Ngo arangije abwire ngo mwakoze neza, abahembe. Reka mbabwire bwoko bw'Imana, mureke gucumuzwa n'ibyo muri kubona mbena mu gihugu cyo mu ijuru dufite amakamba, kandi si ibyo ngibyo, hari amazu meza yaduteguriwe. Haleluya. Nshobora kuba kire ntayo mfite, ariko mu gihugu cyo mu ijuru waza tukazabona ndimo ndinjira mu etabiro ndetse uyu ni kirere urimo urataha hari ahantu. Kubera iki? Narabiharaniye. Imana itugirire neza. Bivuze iki rero muntu w'Imana, bwoko bw'Imana, hagarara neza, Uwiteka araje, kandi aje kugera gute? Aje kudutabara. Imana itugirire neza. Ngo hari abantu benshi bazimiye batamenya umwami Yesu Kristo. Muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu twaje kubabwira inkuru y'agakiza k'iki k'ijambo ry'Imana. Hari abantu benshi bari kuzimira, wanamubwira ntamenye ko yagize gute, yazimiye. Wanamubwira ati muntu w'Imana hindukira, ntabimenye, ariko nyamara yatumwaho nagenda cyangwa se yatega amatwi yakurikirana umusaraba ati uyu muntu w'Imana ni njyewe yatumweho, reka nongere ngire gute ngaruke. Muze tujye kubabwira inkuru nziza z'agakiza k'ijambo ry'iki ry'Imana. Ndagira nkumenyeshe ngo mugabo mwashakanye mwarasezeranye, ibyo ni ivangamutungo, ariko agakiza nakawe, ntago ari ivangamutungo ryawe n'umuntu, nakawe wenyine. Uri kumva? Ukuri gukizwa n'ibyawe wenyine. Haranira gukizwa neza, urumva? Kuko ingororano z'abihanganye zirahari. Ntago nibashaka bakuvuga ibyo nibareba, wowe kizwa ukiranuke, kora ibyo gukiranuka. Niba umushumba yatumiye korari ugende witabire, niba yatumije amata ugende witabire. Kubera iki? Niwe wenyine bigize gute, bifitiye inyungu. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Tugiye gusoma itangiriro ibice byaho ni 7. Umurongo waho ni wa 7, aho ngaho nyine. Itangiriro igice cyaho aho ngaho nyine ibice 7, uwo murongo wa mbere. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Itangiriro ibice 7, umurongo waho ni wa mbere. Aho honyine gusa nta handi uri bujye. Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge yabo mu nzu yawe mwese. Injira mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese. Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Imana itugirire neza. Amen. Iki cyari igihe turimo muri aka kanya nepo. Ni igihe nk'aho abantu basenze. Reka mbabwire, Imana yampaye mesaje ikomeye yego, kandi iteye n'iki n'ubwoba. Abantu Imana irimo irabatuma muri iyi minsi, nk'aho abantu bateze amatwi. Ntago gutega amatwi ntago ari ikiguzi bakubwiye, ni umuburo Yesu akuzaniye, kandi buri muntu mu itorero abo wejejwe mu iryo torero, nta torero na rimwe ritazagiramo iki umugeni. Icisha abantu bameze nk'amashyaka cyangwa se bameze n'ihangana. Uriya arimo Mwuka Wera w'Imana, uriya sarimo rwa rusengero basenga, ni ibyo bintu bibereyemo. Nibyo bintu bagize gute bibereyemo. N'icyo gihe Nowa yarahagazemo nk'iki ngiki aka kanya tugize gute turimo, ngo ariko Uwiteka abyitegereje harareba abona umuntu utagira ishyari mwo bavuga butumwa. Arareba abona umuntu utagira ishyari mwabo bashumba. Imana dutabare, Uwiteka kurebe amenye ikiri mu mutima wawe, amenye niba ari ukuri, amenye niba ari ukuri. Muri iyi minsi umuntu arabura gutokora umugogo uri mu jisho ryiwe, agashaka kujya gutokora umugogo uri mu jisho ry'abandi. Nimusigaho ngaho, nimusigaho ngaho. Sibye Yesu atwikuruye umuntu niho wamenya umuntu nyirizina. Ngo ariko Yesu yitegereje abona umugabo bita Nowa, aramwitegereza abona afite umutima ugize gute ukiranutse. Cyari igihe ajyaga gusenga bakamuseka ngo yambaye bodaboda. Cyari igihe ajyaga gusenga akaza agasanga babasohoye mu nzu. Cyari igihe ajyaga gusenga agasanga inteko igiye iri imbere y'umuryango bavuga amagambo menshi agize gute atandukanye. Ariko kubwo gusenga kwa Nowa ntiyacika intege, ntiyareba ibyo bavuga. Bivuze iki mukozi w'Imana? Ngo baravuga ngo ukorana n'izindi mbaraga, niba uzi ko ntazo mukorana urajya kuburana iki? Wigeze ubona Yesu ahantu na hamwe ajya kuburana? Wigeze ubona aho Yesu ajya kwisubiranamo ngo agende avuge ngo buriya mwarambeshyeye? Ko wasomye inkuru z'abatubanjirije. Wigeze ubona umuntu uhagarara akavuga ngo buriya ngo ngewe rero ngo barakubeshyera, urajya kwisobanura iki? Iby'Imana ntago bisobanurwa mu mubiri. Nene kutaya bne edra ntago bisobanurwa mu mubiri. Iby'Imana bisobanurirwa abari mu mwuka. Kujya gusobanura uri mu mubiri urimo ahubwo uratuma Satani azana izindi ngabo. Reka abantu bavuge, ikindi gihe bazisobanura iby'ukuri. Nta kintu na kimwe wakora ngo unezeze abantu. Niba Yesu yakoze imirimo n'ibitangaza, yageze kwa Yayiro umwana ari wapfuye agira gute arazuka. Agera kwa Lazaro amazemo iminsi 4 mu mva, Lazaro arongera aba muzima. Ageze kwa wari wapfuye Doroka, kubera ukuntu abapfakazi barize, ntabwo barize kubera amarira, ahubwo bibukije Imana bavuga imirimo yakoze. Uwari wapfuye arongera gute arazuka. Yesu yatumye abafata ifi bararyasamura bakuramo amafaranga, uri kumva, y'umusoro arayatanga. Abo bantu bari bahari. Ndetse Yesu yatuye imikati n'amafi abantu ibihumbi n'ibihumbi bagira gute bararya. Urumva uzanezeza umuntu uti kora ibyiza ugifite uburyo, utavuga ngo urarebwa. Niba Yesu akubwiye ngo fasha zirapfubyi, zifashe kubw'umutima w'urukundo, kubw'ubuntu Uwiteka ashyize muri wowe. Ariko baramuhindutse baravuga ngo nabambwe gakoreshwa n'imbaraga z'iki z'abadayimoni. Ndagira ngo mbabwire ngo hari abantu Yesu ashinzwe kwigishiriza ku bandi. Bamwe mujya mubona ko ugasanga umuntu arimo aravuga bitewe nyine nuko nyine umuntu bakamuvuga pe, bakamuvuga bakavuga ibyo akora. Kandi reka mbabwire ibi bintu by'Imana, reka mbabwize ukuri, ibi bintu by'Imana, muri byo yaravuze ngo waba wararuhiye iki wa munsi utabonye Yesu, waba wararuhiye iki? Ibaze kera nzi ko nabwirije ibihumbi n'ibihumbi nk'ibitaramo wakoresheje, ugasanga bipfuye ubusa. Mamiliyoni watanze ngo abantu babeho, amamituweli waguze ugasanga byapfuye ubusa. Kubera iki? Wabikoze kugira ngo abantu bagire gute bakurebe. Ubundi ijambo rivuga ngo ukuboko kw'ibumoso nigutanga ukw'iburyo ukagira gute ntukabimenye. Kera niba nagiye gusengera wa muntu agahaguruka ibitangaza bikaba, singewe n'imbaraga z'Imana zigize gute zibikoze. Ntabwo ari ngombwa kugira ngo njye kubitondora mvuga ngo dore nasengeye nagize oya. Ese niba nshaka kwamamara ndi kuvuga ibyo ngibyo, Yesu azamamara ate? Ariko buri kubwira n'abantu. Muhinduka babonye hari uko nyine bakubona wari umukire muri karitsiye ariko ibintu bigushizeho uhuye n'intambara abantu baraguhindutse ntibibutse ko wanabagaburiye. Abo ni abantu niko bateye. None se kuki ushaka kujya kwisobanura uzi ko n'umwami wawe wakubambiwe ariko byamugendekeye? Iki ni igituma ujya kwisobanura ku bantu ni igiki? Banza umenye ngo ibyo nakoze byaranditswe, hari aho biri mu gitabo ko hari icyo nakoze. Ibyo byose Yesu yabikoraga bikorera abantu, ariko baramuhindutse baravuga ngo ni umwami w'iki w'abadayimoni. Nibo Yesu yari afite ububasha bukomeye, abantu bakamuhinduka. Umaze gukora ibitangaza bingahe? Ni iyihe mirimo umaze gukoreshwa ku buryo ujya kwisobanura? Ndimo kubaza nanjye ngira guti nibaza. Yemwe bwoko bw'Imana, bahanuzi bavuga butumwa, niki gitumye mujya kwisobanura? Niki? Reka Yesu azagire gute abasobanure. Niba ataraza gusobanura si uko atinze, Yesu akorera igihe. Abandi ngo mwacitse intege muvuga ngo buriya ngo ntago bababeshye. Wishaka kurya muri njye yaravuze ngo reka kugabuza ibitarashya, ijuru riragukunda ntiryaguha imitura. Bimeze neza, birimo intungamubiri, bikaba n'intungabugingo, biri ku mashyigasha, ihangane ndumva biri gutogota, ihangane iyo nzara si yo kukwica, ihangane. Barimo kubikaranga bongeramo ibirungo kugira ngo niwegera ameza uzaryoherwe. Bivuze iki rero? Biri ku mashyiga, ihangane, ihangane mwene data, biri ku mashyiga, ihangane, birimo biratogota, ihangane. Iyo nzara ufite ntago ari yo kukwica mubyeyi, inzara ufite ntago ari yo kukwica. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Imana yakubwiye umugabo izamuzana, izamuzana, ihangane. Imana yakubwiye kuguha urubyaro, ihangane, izaruguha. Haleluya. Wijya guhiganyira bariya badafite nzayimana, wijya kubaganyira ntuza buri kubwira abaribo. N'iki gihe rero ni iki gihe Nowa yarari, ntago nize ntatira ijambo. Uwiteka abwira Nowa ngo mwana wanjye, nabonye abajya kumvuga bajya kuharabika ngo buriya ngo narabeshye, ntago urimo, waransenze urampamiriza mu bantu, jya kubwira abarozi ko ndi Imana ikora, ubwira abasinzi ko ndi Imana imbena ikura abantu mu businzi. Nowa mwana wanjye ntago wigize umpemukira, none dore inyiturano nguhaye, injira mu nkuge kandi winjiranemo nabo umuryango wawe bose. Igitangaza cy'Imana. Shaka kukubwira ngo umukiranutsi w'Imana aho yaba ari, yakiza umudugudu, yakiza itorero, ari yakiza, yabakiza akabarokora kubw'umuntu umwe wonyine w'iki w'Imana uhagaze aho ngaho. Ahubwo ndimo ndakubaza ngo aho uhagaze icyuho uhahagaze ute? Urimo urasiba icyuho ute? Urimo uravuga ute? Urimo uragenda ute? Mukiranutsi w'Imana, haleluya. Ntabwo uzabaho gutyo ngo ugende abantu bavuge ngo bura ngo oya, ntabwo uzabura bakuvuga. Dore inyungu nawe yakuyemo nikaba umuryango we babonye iki, binjiye mu nkuge. Mu gihe turimo cyo kugira ngo abantu mwinjire mu nkuge, mwabanyamasengesho, mwababyeyi mwe, turi mu gihe cyo kugira ngo abana bacu tubasengere nabo binjire mu nkuge. Turi mu gihe cyo kugira ngo Uwiteka dushyire mu ihema, turi mu gihe cyo kugira ngo dutabarwe n'Imana. Ariko si iki gihe cyo kigeze abantu bakaba babuze kugira ngo binjire hehe mu nkuge, babuze umuntu. Niba usenga Imana mukuri no mu mwuka, Uwiteka aje kuguhamiriza nawe umuryango wawe binjiremo, inshuti zawe zinjiremo, zibone ubutabazi kuko wagize gute wabasengeye, igihugu cyawe kibone iki ubutabazi. Reka mbabwize ukuri, Imana ntaho ihurira n'ibya politiki, Imana ntaho ihurira n'ibi ngibi muri kubona. Iby'Imana byumvwa n'abari mu mwuka. Imana ni umwuka, ni urukundo n'abayisenga. Yego, bakwiye kwisengera mu kuri no mu mwuka, n'abayisenga mukwiye kwisengera mu kuri no mu mwuka. Nimureke iby'abandi biyoborwe n'abandi, hari ababigene bagomba kugendera mu ibyo ngibyo. Ubundi mwafashwe ryari? Mere nka wa mwana w'umukobwa ati mwafashwe ryari? Kubera iki ibiri kuza mwese muri kugendana mu ibyo ngibyo, muri kirabaye mu muyaga? Yaravuze ngo ibya Kayisari mugire gute muhe Kayisari, n'iby'Imana mugire gute mubihereze Imana. Kuki mwivanze mukamira imvi z'urutarutaru? Ni iki cyabateye kugira ngo mufatwe? Mwafashwe gute? Na etando bne edra tuta ene esta. Uri murabijyamo yarabyigiye, ariko ngewe natojwe gusenga, ntago natojwe biriya hoya. Mfite uko natojwe. Abasirikare b'Imana bafite uko batozwa, n'igisirikare cy'isi gifite uko gitozwa. Ninde wabatoje? Ninde ufite uko watojwe ahamagawe n'iki n'Imana? Ngariko umukiranutsi w'Imana ngo Uwiteka amubonye aramubwira ngo injira mu nkuge yawe. Uzinjiramo gute kandi warameze imvi z'urutarutaru? Uzinjira gute? Ndakubaza, uzinjira ute? Ninde wakubwiye kujya kwivanga mu ibyo ngibyo? Kuki uri kujya kwisanisha nabo udakwiye kwisanisha nabo? Ibuka amajoro waraye, ibuka akarago warayeho usenga, ibaza ubutayu bw'amazi warayemo, none utuye Imana kwibagirwa. Imana yagutumye koko cyangwa n'umuntu wagutumye? Imana irwana intambara yo mu mwuka, ifite n'ukuntu abayo Imana ivuga abayo bakabyumvira mu mwuka. Ni iki? Ese ko nabonye abantu bagenda bashyirwaho ibimenyetso, uraza guhagarara he mwene data? Ko wagiye umera imvi z'urutarutaru kandi wari umuhanuzi rwose pe, ariko wameze imvi z'urutarutaru. Ni amafaranga atumye umera imvi z'urutarutaru? Ubu se abakire twagiye tubona twabyirutse twumva bavuga mu mazina, uracyabumva? Wakora ijuru nk'uzaritaha, ugakorera isi nk'abazarivamo. Koko ni byiza, amabazi uraza kuyambara, shongo nziza uraza kuyambara, modoka nziza uraza kuyijyamo, ariko ninde wagutumye kujya kwivanga mu bintu udakwiye kwivangamo? Imana ikurengere, Imana igutabare. Niwumva ubutumwa ukumva ukwiye guhindukira, kandi ukwiye kurokora abiwanyu, ukarokora umuryango wawe, ukarokora itorero ryawe, ukarokora inshuti, ukarokora umudugudu utuyemo. Reka kujya kwisanisha n'ibyo utahamagariwemo. Ibuka ubutayu bw'amazi warayemo. Koko urahageze, urahindutse. Ikintu kiguhinduye ni iki? Ni iki kiguhinduye? Mwebwe yavuze ngo ni iki gitumye ibise bigufata ukaba wihebye nk'umugore uri kunda? Ni iki gitumye? Ni iki? Twahamagawe bitandukanye. Ntabwo Imana ijya kurwana uko nguko. Ntabwo Imana irwanisha amaboko, ifite uko irwana. Ntabwo uzi ukuntu igize ikoresha amadubu, ntuzi ukuntu igize ikoresha amavubi, ntuzi ukuntu ikora ikoresha ibikeri. Ni gute? Ni iki? Imana igutabare, Imana itugirire neza, Imana idutabare. Ngo Uwiteka abwira kirere, abwira nepo w'umusaraba, abwira uteze amatwi ngo injira mu nkuge. Nitegereje usengera, nitegereje karitsiye utuyemo, sanga urakiranuka, none nkutuye kwinjirana n'abo umuryango wawe bose. Ndagira ngo mutangarize ko ibyahanuwe bigiye gusohora, ariko reka gushyuha utambikamo iby'Imana itaguhaye. Reka kujya kurwana intambara utagezemo. Reka intambara bayirwana barahari, barabitorejwe. Nawe ufite intambara watorejwemo. Tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu, maze baze bakizwe be kugwa mu muriro. Nta kindi watorejwe n'icyo ngicyo. Tugende tubabwire ibya Yesu. Kujya kubabwira ibya hariya ntabwo bitureba. Icyo tureba ni ukuvuga iby'inkuru nziza za Yesu. Genda uzane indaya, uzane nk'eshanu zize zikizwe. Ugenda ubwira abagabo bangahe bari bararetse umurimo w'Imana baze bakizwe. Kuko hari ibitakureba. Ibikureba n'iby'ubwami bw'iki bw'Imana. Matiku nagakureba. Gusebanya n'intambara zidashira ntago bikureba. Buri mbyavuze ngo urugamba ruzashira twibere mu mahoro. Kubera iki? Irabizi neza ko urugamba ruzashira tukirebera hehe mu mahoro. Ntago nzi iyo fu aho rivuye, sinzi n'ibyo ngibyo uko bigize gute uko bije, ariko ndakubwira ngo wimere imvi z'iki z'urutarutaro. Uwiteka niwe mwungeri wanjye, Uwiteka niwe mwungeri wanjye, Uwiteka niwe mwungeri wanjye. Kandi buri muntu wese afite uwamutoje, afite afande we, ariko twebwe afande wacu ni Kristo. Ni Kristo niwe udutoza. Niwe udutoza. Saduraka na Meshaka na Abedenego barahagaze bahamya Imana mu gihe kigoye. Ngo itanura ry'umuriro ryenyegejwe inshuro zingahe yemwe? 7. Ariko Yesu aratabara, Yesu abagirira neza. Imana idutabare. Narindimo mvuga kubwo butumwa. Ninde wagutumye? Ninde urimo urakorera uwuhe mwami? Ese uri guhembwa nande? Ese ko igihe kije kandi kikaguhindukiriraho? Imana iturengere, Imana itugirire neza. Amen, amen. Niyo message yarije. Reka ntange indi message Imana yarigize gute yampaye kugira ngo mpereze abantu. Nepo nagize yerekwa mbona abantu benshi mbona amagare ubuhanuzi si rimwe umarutse, ndetse ubuhanuzi buramanuka abantu benshi bakifata uko bigize gute bashatse, ariko ibyo ntabwo bitureba. Icyo dukeneye ni ukurangurura uwumva wo kurokoka akarokorwa, wo gutabarwa akagira gute agatabarwa. Imana itugirire neza. Mbona amagare menshi aramanutse. Icyamubaje kandi gitangaje mu ibyo ngibyo, ngiye kubona mbona abantu benshi ngo bambaye amakanzu aya ngaya y'abageni. Bambaye amakanzu y'abageni, bari abageni benshi. Ngo noneho mpagera nje kureba nyine abo bantu bambaye amakanzu. Ikintu cyambabaje ni kimwe, nasanze bambaye amakanzu ndetse n'amavara, ariko ntago bari bakarabye ibirenge. Ntago bari bagize gute, bari bakarabye ibirenge. Ngo ndangije ngo naho nkabona bagiye kugira gute, bagiye kwambara ngo bambaremo inkweto n'uburimiro. Ngo ndababwira ngo nimusigeho, nimusigeho, nimusigeho. Ni gute mwamwambaye amakanzu, ni gute mwamwambaye amavara, mwarangiza mukajya kwambara inkweto mutagize gute, mutoze ibirenge. Nepo naraye niruka ngo njya gushaka amazi. Narangije yerekwa ntagize gute, ntabonye nzana amazi. Iza kunsobanurira Imana irambwira ngo abantu benshi pe yagiye baha amasezerano yuko bazagira gute ari abageni bayo, cyangwa se izabagirira neza. Ariko ngo bamaze bamwe kugira gute kwivanga, kandi itungura rigize gute riraje. Itungura rigize gute riraje. Imana irambwira ngo mbabwire ngo kitungura ririje. Mwari mwaremerewe iki kuba muri abageni ba Kristo? None hari abatoze. Bishatse kuvuga iki? Uwiteka yagiye atuma akohereza abahanuzi, yaba ari mu matorero, yaba ari muri aya macano, ahantu hagiye hagize gute hatandukanye. Abantu nk'abo batumvise bakisigira akantu, ukihana ukagira akantu ugira gute usiga, warangiza ugapinga wa muhanuzi wagize gute watumwe n'iki n'Imana. Imana irambwira ngo ikibabaje benshi bagiye kugira gute, bagiye kubigenderamo. Bazi ko bari bambaye amakanzu bemerewe bwa bugingo, nyamara baranyazwe. Hari igice kitoze, hari aho mwemereye Uwiteka, hari n'ahandi mwanze kugira ngo agere. Mwamufunguriye ibyumba bine, ariko icyumba kimwe mugira gute muragifunga, kandi cyo cyari gifite iki akamaro. Imana irambwira ngo genda untangire ubutumwa ngo nta kintu na kimwe abantu bazagera gute bazireguza, kuko Uwiteka yararanguruye, Uwiteka yarabatumye, Uwiteka yarababwiye. Nongera mbona ubundi butumwa, nongera mpabwa indi message. Ijwi ry'Imana ngo mbwira abantu, jya ugenda wejejwe, jya ugenda wihannye. Yaba ari umugabo yaba ari abana, ugende wabanje guca bugufi, wo waciye bugufi kwihana murabizi. Ari n'abagaturika murabizi kuca muri penetesi yaba nta utazi kwezwa. Yewe ubu nta utazi kwezwa kuko ubutumwa bwageze ahantu hose. Imana irambwira ngo impfu zibaye nyinshi. Reka mbabwire gupfa n'ubundi uzapfa nanjye nzapfa. Ahubwo ugiye hehe? Sibyo? Hari ukuntu umuntu Imana imutuga takurari ubusa urupfu nta utazapfa. Ikibazo ahubwo ugiye hehe? Imana irambwira ngo abantu benshi baratunguwe. Kandi koko baratunguwe. Baratunguwe. Ese ngo uzatungurirwa muri ayo magambo urimo ya buri munsi? Guhora ukomanya imitwe wumva ko runaka na runaka batabana neza. Ntutunguwe ko umva baratunguwe umva habayeho ikintu gisa mbena nk'igihu. Mbega gutungurwa. Mbega gutungurwa. Ariko Yesu yongeragere gute atugarukeho. Yaravuze ngo nta kizaba itamenyesheje intore zawe zitakira ku manywa na nijoro. Niyo mpamvu Claire yantumye. Wasanga hari n'abandi yatumye ku macana atandukanye bagatanga ubutumwa. Wasanga mu nsengero ahagiye hatandukanye no hasenga no baterana kuwa mu mibyizi kuwa kane. Wasanga hari andi agiye atuma intumwa zigiye zitandukanye. Ngo jya ugenda wiyejeje nta mpamvu yo guhaguruka ugiye mu rugendo utabanje kugira gute. Impanuka zibaye nyinshi. Benshi bagiye kujya bagenda ntibagire gute ntibagaruke. Imana irambwira ngo ikibazo si ugupfa kuko n'ubundi wari wese aremewe kuzapfa. Kuko ririya ni irembo umuntu wese azagira gute azacamo. Na Kristo niryo rembo yarigize gute yariciyemo. Ariko ngo uzaba ugiye hehe? Ikindi arambwira ngo mbabwire ngo abantu babaye nk'imyombya ku misozi. Ntabwo ukimenya umuntu ufite ibintu by'Imana, ubutunzi bw'Imana nutabufite. Imana irambwira ngo nimusigeho. Ngo se kuki Imana ipfusha ntimurire mukanezerwa mwege mwapfusha mukarira? Arimwe n'Imana urumva wakogombye kugira gute kurira ninde? Ngo ntigitumye muri kwiteza abanyamahanga ku misozi mugenda musubiranamo kandi mwaravuze ubutumwa bwiza bw'iki bw'Imana. Inkoni y'Imana iraje kandi iraje koko. Ije kunyura kuri aya mashasho media, iraje mwabavuga butumwa mwaba pasiteri mwe iraje. Nubwo koko ducaho hano kuri aya mashasho media, umenye ko ntago ari pasiteri wenyine. Kuba waza ugasebya ubwoko bw'Imana ntago ari wenyine. Muhanuzi kuba waza kuri aya mashasho media ntago ari muhanuzi wenyine. Hari abandi bataratwikururwa. Uri kumva kandi bari kuvuga imbaraga ziti z'Imana. Wakagombye guhesha agaciro ngo iyo ntebe wicayeho niyo kamera wicayeho kugira ngo ubwirize isi yose. Rero ngo wijya gusiga icyasha ku bwoko bw'Imana, kuko hari abana b'Imana bagihari kandi bagifite ibintu by'Imana. Ngo mwatumye abantu b'Imana batagira gute bataza. Mwahagaze nyine murababambira kugira ngo abantu bataza kugira ngo baze bakizwe. Nubabonye aravuga ati nta bantu b'Imana bakiriho. Kandi abantu b'Imana barahari. Barahari papa. Bantu b'Imana barahari mama. Bakuriye abamiliyoni. Barakuriye abo ngabo. Ariko abo ngabo nabiyitiriye izina ry'Imana. Baje ari bazima ariko barabanogora. Amaso bayakuramo. Rero wiyitiranya kuko ngo hari abantu b'Imana Yesu ahagurukije gukoreshwa imirimo n'iki n'ibitangaza. Witwa ugenda ngo uhitwa na pastor avuga ari amagambo ubwo ngo nta bantu b'Imana barahari, barokore b'Imana barahari. Barahari. Ahubwo hari abataratwe barahari pe. Barahari. Barahari nukuri. Barahari. Wicika intege. Ije kubonana n'izo nkozi z'ibibi ziri gutuma abantu b'Imana batagira gute batari kwinjira. Kwaga turi mu ndirimbo vuga ngo ngwino winjire mu rugo rw'Imana inyuma ni habi ngwino winjire. Aho kugira ngo abantu binjire ahubwo barimo barabagira gute barabasubiza inyuma. Imana izanye igikoni kandi ije guhuragura umuntu wari we wese. Rero bivuze iki mwa bantu mwe? Mwemerewe ubugingo. Mwemerewe koko rwose rwose. Ariko murabizi ko Imana ijya ihindura isezerano. Reka mbabwire, muribuka Vashiti uko byamugendekeye yarashatse umwami yumva yarafatishije rwose ibintu byaremeye. None se byagenze bite? Ntabwo yasuzuguye umwami. Esiteri ntabwo yamugiye mu kimbi cya cyande cya Vashiti. None se ugira ngo ushobora kuba uzi ngo warafatishije byararangiye, hari uwundi urimo urasenga kuko Imana bigwa ikabona ko utari kubikoresha neza ubwo bucuruzi bwawe. Yaguhaye akazi nkaho muri iyo biro wayikoreyemo ibyiza, ahubwo urimo urakoramo ibyangwa n'amaso y'iki y'Imana. Hari undi mwana urimo urasenga, bwira Imana ngo Mana ntuma kano kazi ngewe nzafasha imfubyi, nzagaburira abashonje, umurimo wawe nzawuzamura mu buryo nshoboje, ariko wowe ahubwo nkaho wakoze iyo mirimo wahize ngo warabiretse. Bivuze iki? Iyo ntebe uzayihagurukaho yicareho abandi. Ni ukuri, ni ukuri. Kubera iki wanze gukora iby'Imana ishaka? Ariko Uwiteka ni umutunzi w'imbabazi, ni umutunzi w'amahoro, ntabwo ameze nk'abantu ngo duhutiraho. Oya, oya, hamagara hari uwakumva. Hamagara Yesu wenyine arakumva. Hamagara Yesu wenyine haragutega ugutwi. Hamagara, wivuga ngo ngewe ntabwo nzongera guhamagara abakozi b'Imana ngo buriya barampemukiye. Umukobwa bumwe akagira gute? Agatukisha bose. Hari abantu b'Imana mama, hari abantu b'Imana papa, benshi bagusenyeye urugo baje bitwaje izina ry'Imana, ariko hari abo Yesu ahagurukije kuza guhereza ihumure. Uwiteka abwira Nowa, nkubwira ngo injira mu nkuge kandi winjiranemo nawe umuryango wawe. Rero bivuze iki? Koko warabyemerewe kuzajya mu ijuru, ariko nyamara hari uko watanye, hari aho udakarabye, urashaka kwambara inkweto n'ikanzu, ariko nyamara ufite uburimiro. Uwiteka yambwiye ngo karaba, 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 yewe karaba, karabuke, akanwa kawe gake, amaso yawe ake, umubiri wawe uke, intoki zawe zike, maguru yawe ake. Karaba, ibyo uvuga bize binyuze mu mucyo. Karaba, karaba, karaba musore, karaba papa, karaba no to p t n taya karaba, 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 karaba. Mani biravuga ngo karaba, karaba uke, karaba ufate n'icyogesho ushyireho isabune ukarabuke, kuko Imana imira kureba ikabona urimo uranuka kandi unukira iki abantu. Karaba, karaba, karaba kugira ngo winjire mu cyo wasezeranyijwe. Imana itugirire neza. Nubwo butumwa Yesu yarampaye kugira ngo nkuzanire, kugira ngo nkushyikirize. Utabuhetse ingobyi umwana araheze kera. Impamvu Imana intumye ni ukugira ngo nkuburire, kugira ngo nanjye kandi hagira uze ubu butumwa ndimo buvuga nanjye ndi kwiyumva. Imana idutabare. Ntago ntutungurwa, ntago uzavuga ngo waratunguwe. Karaba, Imana yo mu ijuru iduhana n'umugisha. Nshoreje ku ijambo rivuga ngo karaba, karaba, karaba. Amen, amen, amen. Imana iguhe umugisha. Muri Matayo 5:25 bavuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana. Imana iduhe kugira ngo imitima yacu ibonere cyane, ko nkunda kuvuga ngo turi mu gihe cya nyuma. Yesu ari kweza umugeni kugira ngo azamwishyire atariho ikizinga cyangwa se umunkanya. Kirere Imana y'amahoro iguhe umugisha. Amen. Imbaraga n'amavuta bikoneka mu izina rya Yesu Kristo. Ndabyakiriye mu izina rya Yesu. Ubwo ugenderera abandi, Kirere ntumusige. Amen. Amen. Kandi Imana Kirere ikugirire neza mu izina rya Yesu. Ndabyakiriye. Imana ikugirire neza, Imana inyuze kugira neza kwa imbere yawe, mu maso yawe. Amen. Kandi nkwaturiho umugisha. Ni ukuri ndawakiriye nepo. Nkwaturiho umugisha mu izina rya Yesu. Ndawakiriye mu izina rya Yesu. Mwatureho uyu mugisha hagati y'uku kwezi n'ukwa gatandatu. Amen. Hagati y'uku kwezi turimo n'ukwezi kwa gatandatu. Wakira igitangaza mu izina rya Yesu. Nabyakiriye mu izina rya Yesu. Haleluya. Amina. Ndabyakiriye. Reka dusubikire aha ngaha. Imana iguhe umugisha rero, reka dusubikire aha ngaha. Kerewe turi kumwe hano mu rugo, tuzasubira. Amen. Reka dushime n'umuntu wese wabanye natwe muri kano kanya. Twari turi kumwe muri kano kanya twumva ubutumwa bwiza Imana nyujije muri Kere. Nawe turagushimiye. Reka Uwiteka Imana nawe akugirire neza, ariko kandi ukomeze ukurikire ibiganiro byacu ku Musaraba TV byo nakagaruka. Ciao ciao. Kerere tanga nimero ya telefone usenga Imana. Nimero yanjye ni 078 53 10 311, 078 53 10 311. Nimuze tuvuge inkuru nziza ya Yesu Kristo. Imana itugirire neza. Mana yacu nziza, turagushimye, turaguhimbaje, Tugushimiye ko uri umurengezi wacu, tugushimiye ko uri umutabazi. Twebwe ntabwo twari tuzi ko ibi wabidushoboza, ariko kubera urukundo rwawe n'ineza yawe urabidusohoreje. Izina ryawe ririhabwa icyubahiro. Nyemerera buri muntu wese ugiye gukurikirana kino kiganiro, Mwuka Wera w'Imana amwuzure cyane, imbaraga z'Imana zimubonekeho mu izina rya Yesu. Ukorane nawe iby'imbaraga mu izina rya Yesu. Abari bacitse intege, abari bashonje, abari batentebutswe, bongere basubizwe imbaraga muri wowe mu izina rya Yesu. N'abari bahagaze mu nzira kugira ngo abantu batinjira, wongere Mwami Imana ubasubizemo imbaraga kugira ngo batuma abantu bawe bongera gutambuka neza, nta bisitaza bibonetse imbere yabo. Ngaho tugirire neza. Musaraba TV aka kanya senge iyi kamera, ndasenze kugira ngo imbaraga z'Imana ziyikoreremo, burizi bw'Imana buboneke kuri bo mu izina rya Yesu. Unyemerere ubutumwa buhanyura bugende bwumvwe n'isi yose, bantu bave mu byaha, bantu bave mu butinganyi, bantu bave mu bwicanyi, bantu bave mu matiku, bantu bave mu nzangano mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ubu umuyoboro uzana abantu kuri Kristo. Ndagushimye ko ubarwaniriye, ndagushimye ko ubatabaye. Twe twatuza nk'abantu, ariko wowe ntutuze nk'Imana. Komeza ukore imirimo n'ibitangaza, nanjye mbisabye nizeye izina rya Yesu. Amen. Ubarikiwe. Amen.